kabugenda imyaka yanyu karumba umuti na wundi urabwirwe mwumve dore ayo mazi yo kumabata bacika nibwo bukungu mutazi nibyo nababwiraga rero bari abantu bacukura kariyeri n'amabuye y'agaciro barangiza ntibasuranye aho bacukuye nibo batwangiriza ubutaka ugasanga isurira butembanye ku buryo bukabije kandi gandakeka ari nako amategeko abibasaba oya rwose ntibajye bacukura ariko banasubira naho ubundi ubutaka buraducika pepepe dore gakwaya yateraga ibiti biri hanze yigaramije yaranze no kuva mu manegeka none araririra mu myotsi ngo isura imutwariye imyaka intambwe ngo zimusize ku gasi turatabaza mutwumve imvuriragwa ubutaka bukagenda twahinga itweze turatabaza nimutwumve bungabunga amazi twubaka ibigega twuhira imyaka duhinga materasi dutere ibiti harimo n'ibiribwa tubitere ku nkombe z'imigezi maze amazi asagambe kw'amazi